Agese uwo munwa ucisha warucinje umunwa we bati ni umugore abandi bati ni umukobwa bamwe bati ni kagufi abandi bati rimbure kare abadatananutse umugore wishwe n'inzara aravuga ati jewe ndahagurutse mfashe kamera nkubisamo ipantaro utangira YouTube kamera warayikopesheje oya wimbeshe wikopesheje kamera wikopesha mikrofone hanyuma na sperese n'ijinisi hakubitamo n'ingofero uravuga uti jewe ndagiye aho narajya ni hashize iminsi mike cyane tubona wari umupasiteri ngo yitwa Tumusifu akubita umugore by'indengakamere by'iyicarubozo bunyamaswa abantu batari ko se noneho abantu biyita abakozi b'Imana babaye iki daimoni zibarimo niziye ariko abakozi b'Imana abantu muzajya mufata abantu bavuye mu kibuga nimurangiza mu bitira abakozi b'Imana gute abakozi b'Imana ukubita umugore ni ikibazo gikomeye muraza kubona ahubwo ntimurabona nta nkuru murabona muraje kuzibona muri yakubise yaramukomerekeje urumva umuntu gukubita kuriya agashyiramo bunyamaswa wowe kuko rega ibi abantu nibasenge yego abapasitoro bake musigaye muve mu nsengero zanyu dore babaye abakristo bose twayoboraga nimumanuke muri rubanda hasi mu tugari mu midugudu mutangire mwigisha inyigisho zo kuvura abantu barwaye kuko abantu benshi bafite abadayimoni kweri buriya n'abazimu abantu bari kwicana abantu bari kunywa ibiyobyabwenge umugabo nkuriya agatinyuka agakubita umugore ku isoko abandi bari guhohotera abandi bari kwiyahura nabonye ari n'uwateye icyuma umugore we ngaho ureba nkuriya wateye icyuma umugore akamukata hose ibiro birasaba ko abantu bahaguruka bakabwiriza ubutumwa buhindura imitima y'abantu inzego z'ibanze nazo zigahaguruka zikongera zikabwiriza ubutumwa wumvise tugasubira muri kurandura bya bintu biri mu mitima y'abantu by'inzangano n'ubugome se turabyita ubugome ubunyamaswa n'ubunyamaswa ntago atera umugore wawe icyuma mwabyaranye utera umugore icyuma umukate ugenda ufata umubyeyi nkuriya umuca umutwe uri umwana w'imyaka 19 umugabo nkuriya nawe ufata umugore mu isoko umukubita nyanyagiza ibintu mu isoko hari ugukubita umugore uri umugabo hari ugukubita umugore uri umugabo hari ukumukubitira mu isoko hari no kurwana mu isoko uri umugabo ufite abana uri umubyeyi nzi kurwana yaragize none ubwo gikubitana guka ni igiturage buriya kiba cyangwa inzoga ariko nimukabyitirira abapasiteri yahoze ariko ngo ari pasiteri indese niba yarahoze ari pasiteri babahoze twumva se ko ari n'abandi babakubita kandi bakiri mu murimo inde bakubita abagore se yego wanjye namukubita yantera ipasi nsizire uvuze ngo iki nutahaga ibyo bintu bisubiramo none se ndabeshya yagutera ipasi ushatse kuvuga ko iki buriya nakubita Bibiane ushatse kuvuga ko kiyewe buriya nakubita umugore hanyuma tukararana mu cyumba nkaza gusinzira ndi iruhande ibyo ni ukubura ubwenge ibyo ni ukubura ubwenge waba ufite ubwoba ko ari bugukubita ipasi uyu mugabo yagukubita yamara kugukubita mukajya mu ishuka warangiza ugasinzira ariko abagabo babura ubwenge yabwiza ukuri ntabwo nakubita umugore nta nubwo namushobora ariko reka ubwiza ukuri nanamukubise wumvise iryo joro ntabwo narara mu cyumba yego anagiye kurara mu kiwe nafungira imbere kugira ngo ataza gufungura asinzire n'urufunguzo nkarurekeraho hari ibintu bita kubura ubwenge wa mugani wawe abagabo birwanya yagwati sheri shushu sweetie yamwise mwisina chabira abagabo mubazacunge neza hari je bari abaheyese yego buriya wa mugore ivuga ati nkuru nziza ati munyema wa mugore wihamagarira munyemana yongwe madame akwitande yongwe wapi ntabwo yabivuga akwitande harera imana yes
yes Yes. Yonga sigazi icyongereza rero shamageragere irigisha bambi. ko ibi bintu byanyu muba muzana rwose ariko None se ko yagiye none se niba iyo bambabarira nyiri ku rukiko singi mageragere ariko buretse Yongwe niba usigaye uzi kwicara ukavuga ngo umwaka utaha nzigisha ijambo ry'Imana. Abantu bumva Gasaro bagira ngo ni mutoya 4 urayikubise Mane ntukajye ubeshya abantu. 4 Ngewe se ubwo ndi sogokuru wawe. Ubwo naba ndi sogokuruza wawe rero. ubu ntabwo twiganye Twiganye Imana. Yongwe ntukajye ubeshyera. Yongwe uzinariganye nawe. Twiganye ryari hehe sibyo hehe nyine urasibira mu wa gatatu wari umuswa numvise mu wa gatanu ngutamo buretse gato reka ngwira ibintu bitatu mu kiganiro cy'ubutatu uzazane birote zawe oya reka ngwira ibintu bitatu watsindaga mu ishuri icya mbere watsindaga kuririmba umunwa wawe ni uwa kera nari nzi kuzavamo n'umuhanzi icya kabiri warirukanka gukadusiga Yongwe umuntu wese twiganye inde arabizi ko ukuntu nari umuhanga wasibiye mu wa gatatu usibira mu wa gatanu uziko amasomo atatu wumvise kwirukanka niwe wakuraga amanota hari umuntu wambwiye kuririmba hari umuntu twahuye ubushize arambabaza azumva iki kiganiro ndavuga ariko muzika abantu bo kuri YouTube turi nkora busa ariko muri ishuka yarambwiye ati ukuntu twiganye uzi ubwenge Gasa ntago nari nzi kuzava uzahita ujya muri ibi bintu bya YouTube ikomereze yabonye Imana nicaye mu myembe no mu mirima no mu birayi ni inkomeze mpinga ubwo abavuga benye kusema museme nahise mugani wasanga Imana igiye kujya kugirira neza ati mbona yarahindutse cyane ya ubu muri rugiye kwaka nese mwawe rero ugira mu byita iki mwumva ubuhanuzi bishatse kuvuga iki ko wari uri mu murima w'ibirayi n'imyembe tukirya ko ari mu murima w'imyembe n'ibirayi waje tukagurisha izi kamera tukajya kwishingira itorero Gasa itorero se ko nari pastor wancika ukajya kuri kamera je mbona wancika ukajya kuri kamera Yonga wansobanuriza inzozi ufite amavuta yo gukurura abagore bakaza mu nzu y'Imana gusenga yego oya ariko nundi gusenga ni byiza gusenga no buzima ariko wewe wabaye mama pastor wowe ugashinga nk'itorero umujyi wahurura abantu dushinga itorero The Vibe Church The Vibe Church se The Vibe Church bura ni byakundana byakunda The Vibe Church The Vibe Holy Church nyamara byakunda vile papa none murashaka gufata Yongwe guzana yaramwishe iriya timu y'abantu 18 yagiye idahembwa kandi arabyivuye ngo karura amaso kubera inzara misi 20 mu kazi niwe wabivuze inde wowe wavuze ngo kanuruzwa n'inzara nise kuba se wabivuze ese waje ugahagara hano bakareba uko ukanura wowe ngwino uhagarare egera hino barebe Yongwe amaso yawe ni manini kandi hano barebe kandi kuba kanura ntago ari ikibazo ahubwo jya uvuga ko ariko amaso yawe angana wowe amaso yawe ni kareba use ko ibibazo bya Kigali byatumye ari gita ubundi ryanganaga gutyo narariterekaga Gasaro TV wo ewe kujapa we The Vibe TV Gasaro TV The Vibe TV Gasaro TV The Vibe TV ni The Vibe TV ni Gasaro TV Gasaro TV yaje wa muntu rero yaje wa mugore rero ufite umunwa agese uwo munwa ucinja umunwa wowe bati ni umugore abandi bati ni umukobwa bamwe bati ni kagufi abandi bati ni mgurekare abandi batarananutse umugore wishwe n'inzara
aravuga ati jewe ndahagurutse mfashe kamera nkubisemo ipantaro utangira YouTube kamera warayikopesheje oya wimbeshe wikopesheje kamera wikopesha mikrofone hanyuma na sperese n'ijinisi hakubitamo n'ingofero uravuga uti jewe ndagiye aho narajya ni impamvu yo kuguma mu rugo ni muri M23 narajya muri M23 nawe rero oya tuzanya abagore bashoboye oya ntago azahajya nawe twagushyiramo yego ariko Imana ishimwe ihabwa icyubahiro niyo byose aya nta deni ntago nagize mfata ideni ahubwo natangire kuri kamera iciriritse oya utangira wikopesheje kamera na mikrofone n'umugozi wari ukenye nimugakire mwese mutangire mumbwire ngo muvuka ngo beneri ngo yubatse kwa baso wanyu kugikoka tubeshya ngo tuvuka kugikoka gutese kandi iyo ngo ari wowe kugikoka byarahindutse narahindutse usigaye uvuka hehe sinzongera gukora ibyaha usigaye uvuka kuri beneri niho ahantu Bikira Mariya yiyeretse abantu niho wavukiye ntago nari mbizi naho ngaho ibintu byo kumuhima reka abanyamuhima nabonye nyuma yo kugutuka ngo usigaye wambara ingofero ngo waguze ingofero nyinshi nabonye muri komenti none uyu munsi waje wambaye nk'umushumba umushumba uyu munsi ndashaka kuvuga nyine hari ibintu iyo abashumba bakoze ibintu uza kubanenga kugira ngo mbanenge mbajyane yego sibyo ndagukurikiye rwose abantu bitwaye nabi abantu bisha abandi abantu biyahuye ubwo icyo gihe tuza twambaye agakote kugira tubabwire ari uguhumuriza mwabaye mute ikigano cy'abango mwabaye mute ninde wabaroze mwabagaratiye abapfapfamo ninde wabaroze kuki mukora ibintu biteye isoni yego zamura mikrofone ngo ntago bari gukumva none se Yongwe hari umuntu ikanze nshake ibyo bintu abantu ngo usigaye ukanura amaso bikabatera ubwoba ngo wagiye ureba ahubwo yabaye makeya ukanura amaso cyane mukabona ari cyane n'inzara n'inzara barebe mbyibuhe barebe ko amaso adasubiranye no kuri kw'Imana pe ujye ubisoma no kamemu abantu bavuga ko nkanura amaso cyane cyazo nuko nyakanura ntibabone ko nkanuye amaso ngo bagire icyo bangenera dore umuntu wambwiye ibibazo nzakubaza reba kiraso mutajyone ibibazo yarambwiye ati muri aho Gasaro amakuru mfite ikibazo nshaka ko uzambariza Yongwe uti mbona indoro yawe yahindutse usigaye uvuga ukanaguza amaso wayatunuye byaba ari amahoro uwo muntu mbamubwira nyine mba nkanuye ariko banzu unaso mutagira uri kubibona ndabyemera ntujye umbeshya ntago jya mbeshya mbamubwira ariko kubona wumvise nta kintu ukwiye kwibwiriza ahubwo nanjye umumbayize ati kuki ntacyo wibwiriza yego uwo ndamushubije icyambere icya kabiri ati ese waba ukiyumvamo ko umwuka wera kikurimo cyangwa se byararangiye wera se hari ahantu bawurangura we awurangura hehe umwuka wera barawurangura umwuka wera yagenda kuko nkanuye cyangwa kuko mumirije naze yicare hano kuri The Vibe umwigisha iby'umwuka akeneye kubimenya icya gatatu ati ese ujya wibaza uburyo dayimoni ziyoberanya zikaba zakorera mu muntu akibwira ko ari umwuka wera uri kumukoreramo njyemba mbona ari dayimoni isigaye mukoreramo kame urumva ntazi ibyarimo no gusubiza ibibazo bye ni ukumwihanganira ahari umucyo ntihaba umwijima buriya kandi umuntu nk'uwo mukurikiye ubwo niba ari i Burayi yego akora nk'ipunda wumvise gukora nk'ipunda arapakira ku manywa na nijoro oya kamema abantu b'i Burayi ntibaryama ntibasinzira nese nta bantu njya nakira umuntu apfa umuryango wawe ukurikirana niwe ntuzamenye ko umuturanyi yapfuye kubera stress ntago ari byiza wafite stress z'akazi ka shebuja barakora amanywa nijoro yego ariko warashaka ngenza mbyini yego ubwira uti umuga ubwo munsi izunguru uti Yongwe ibyarimwe ababizi none se gukanura bivuga ko arashaka nkanure gute ni indoro y'ababi ni indoro y'ababi buriya nta kibazo ariko uyu munsi wabona ko umeze neza ntabwo uri gukanura urumva akadorari karaje ejo bundi kuri 20 nasingaye ka YouTube none ndi gukanura neza oya kandi ejo twarakoranye wahembwe nabwo uri gukanura inde
narindi kureba kugira ngo nyine nawe wari wanteye nyine Oya. ukumbwira ngo ningura imiceri ngo ningura amafiriti n'ibindi ntabwo worohewe nahembwe abantu baje kunyishyuza Se abandi bari aho ngaho nawe uri aho udashaka kurya ku yawe ngo ningura ifiriti ariko nizaguha ibiganiro ariko Yongwe nzaguha ibiganiro ngure n'ibiceri ariko ntukajya unsebya kubera ko ntago njyewe nabura amafaranga yo kwigurira umuceri n'ikimenyimenyi twaguteye n'ikimenyimenyi nidusoza iki kiganiro ndagusohokana nkugurire uwo muceri nkwemereye imiceri ibiri udutete kamwe tubiri oya biriya binuze wariye ejo bundi ushyira agashira kuri cana Yes, njyewe turabirya bitariho kamera ndabikwemera ibipura bibiri kabisa gendira habona rubanda rwose oya ubwo nyine abantu ubwo icyo bivuze ninabikora uzagaruka uvuge ko abantu nkamwe murira inyuma ya kamera ntabwo nyansangira ahubwo bagaragaza uko bari kurya mugaragaza wowe uri mu bucuruzi oya njye nta content ngushakamo yo kurya imfura niko oya have nawe warabicuruje wabikoze ikiganiro nahise nanagisi mwanutse mitananagisi wabikoze ushaka gucuruza ni wabikoze kubera ko washakaga narindi kwamamaza none se hanyuma njye ndandi kwamamariza se iyo bavuze magana njye se namamariza ibiryo inde ariko uzi guterura ukamukoresha ikintu nka kiriya amafaranga uba wishyuye njyewe rero njye kuko rero batanyishyuye miliyoni na magana abiri yo kwamamaza hariya narariye warariye none se ikiganiro wagisibye inde bigaragare ko bakubwiye bati nta mushumba wo kurira ku gasozi ku karubanda kuriye ikiganiro wagisiba se hari umuntu ukora YouTube ujya usiba ikiganiro ukibika ahantu ukaza ariko nta kiriho none se kubera iki uraza kukigarura yo nivumbuye mpita nkigarura Yongwe reka twikanire ku zindi ngingo zitandukanye ugahita wivumbura mu kanya ugahita ubigarura hariya buriya nivumbuye yego okay reka twikomereze Yongwe rero hashize iminsi mike cyane tubona wari umupasiteri ngo yitwa Tumusifu akubita umugore by'indengakamere by'iyicarubozo bunyamaswa abantu batari ko se noneho abantu biyita abakozi b'Imana babaye iki dayimoni zibarimo niziye ariko abakozi b'Imana abantu muzajya mufata abantu bavuye mu kibuga nimurangiza mu bitira abakozi b'Imana gute abakozi b'Imana ukubita umugore ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye muraza kubona ahubwo ntimurabona nta nkuru murabona muraje kuzibona bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga iki muraza kuzibona inkuru nyine oya tubwira icyo bishatse kuvuga ko ndumva duteye ubwoba intama ziraza guhinduka ibirura none se uyu mugabo ari yarishyujwe n'uyu mudamu 40,000 yari amurimo nkuko inkuru yabivugaga 40,000 bituma wishyuza umuntu akagukubita bunyamaswa kuriya kandi noneho ni wowe ukwiye gukubitwa ariko ni wowe mukubise ndetse ukamukubitira mu isoko ubusuri waba uri mugabo nyabaki ukubita umubyeyi urerera u Rwanda urerera igihugu kuriya cyane none mbirakariyemo ubu biranahindutse ndarakaye ngino wicara ni burakaye tubwire kuko ni bene wanyu bari kubikora ubwo nabashumba jewe bene wacu bararwana se bavuga ko ari abashumba bene wacu bari kurwana n'ubuzima ntabwo barwana mumbabarire rwose nimukajye muneranya n'abantu oya abavuga ko none uze wenda uyu muntu yari yaravuye mu bapasitoro kera nta n'urusengero rwe bafunze yego tuvuye ngo yarahungabanye uyu rero asanzwe yinywera inzoga asanzwe yinywera itabi asanzwe acoma buriya ntabwo wakubita umugore mu isoko utacoma n'abaje kugukiza ukabakubita urabona atari yataye umutwe ni umurwayi nibamufunge nk'umurwayi niba ngombwa bamupime n'agatabi barebe ko nta kantu atakubita akantu gatatu nyine nta kindi nakora ari mageragere ntabwo yamwemera iyi nsinda hanyuma se abantu bati nimba umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu ashobora gukubita umudamu utaruwe kuriya ati iyo bigeze mu rugo bigenda biti hari abagore bemeye kudihwa
bakubita bakajya mu cyumba bakaryama, bimwe bavuga ngo ubuyobozi bwegerejwe abaturage. Umugore ntamenye ko ubuyobozi bwegerejwe abaturage, bakure benshi barakubitwa barabadiha. Kandi abagore ntibagomba kwemera gukubitwa, mugomba kujya mu mategeko akabarenganura. Yego. None se umugabo bishyuza agakubita umugore kuriya ku isoko, buri ugenzuye umugore wasanga nta bikomere afite. Kandi amakuru avuga ko yari ari mu bitaro ari kwitabwaho. Inde. Kuko ngo umudamu uriya yakubise yaramukomerekeje, urumva umuntu gukubita kuriya agashyiramo ubunyamaswa wowe koko. Rega ibi abantu nibasenge. Yego. Abapasitoro bake musigaye muve mu nsengero zanyu, dore babahaye abakristo bose twayoboraga, ni mumanuke muri rubanda hasi mu tugari mu midugudu, mutangire mwigisha inyigisho zo kuvura abantu barwaye, kuko abantu benshi bafite abadayimoni. Kweli buriya ni abazimu. N'abazimu Abantu bari kwicana, abantu bari kunywa ibiyobyabwenge, umugabo nkuriya agatinyuka agakubita umugore ku isoko, abandi bari guhohotera abandi bari kwiyahura. Aya nabanye ari no ateye icyuma umugore we. Ngaho ureba nkuriya wateye icyuma umugore akamukata hose. Ibiro birasaba ko abantu bahaguruka bakabwiriza ubutumwa buhindura imitima y'abantu. Inzego z'ibanze nazo zigahaguruka zikongera zikabwiriza ubutumwa wumvise. Tugasubira muri kurandura bya bintu biri mu mitima y'abantu by'inzangano n'ubugome, se turabyita ubugome, ubunyamaswa n'ubunyamaswa. Ntago atera umugore wawe icyuma mwabyaranye. Utera umugore icyuma umukate ugenda ufata umubyeyi nkuriya umuca umutwe uri umwana w'imyaka 19. Umugabo nkuriya nawe ufata umugore mu isoko umukubita nyanyagiza ibintu mu isoko. Hari ugukubita umugore uri umugabo, hari ugukubita umugore uri umugabo, hari ukumukubitira mu isoko, hari no kurwana mu isoko uri umugabo ufite abana uri umubyeyi, noneho urwana n'umugore. Buriya abagabo babiri bagasomye bagiye ahantu bakagasoma bagashwana bagasomye, uzi ko abagabo barwanye bagasomye bagaterana ibipfusi niyo bageze muri rimbo biroroha. Basangiye bita birangira bagasangira bagaterana ibipfusi iyo bageze niyo bagiye kuregana ibintu biroroha. Ariko gufata umugore kubita pa kira kigabo n'ikizi no kurwana gikubita igipfusi gutya cyana agaze kurwana yaragize. Oya none ubwo gikubitana gutya ni igiturage buriya kiba cyangwa inzoga. Ariko nimukabyitirira abapastiri. Yahoze ariko ngo ari pasiteri. Yese niba yarahoze ari pastor babahoze mu bintu bakayivamo baracyabyitirira. Ese ni gute ko ushobora kuba wara pasiteri? Ngo mwashuhije ngo abantu oya none se baricuje bande. Ziriya zigeze uriya yabaye pasiteri. None se uravu ushatse kuvuga ku rwego rwabitangaje rutagombaga kongeraho uko yari yaraguye. Yahoze ari pastoro hanyuma umuvugiza agahita yongeraho kandi ariko yari yaraguye. None se bira umuvugiza ajya kadushyiriraho yayoboraga banuze gute bikavaringa abapasteri batavangwa abapastoro bararwanda mu isoko. Kandi hari na yari pasteri yakubise umugore ariko yari yaraguye. Ako kariko nyine umuvugiza ajya kadushyiriraho. Ko twumva se ko ari nabandi babakubita kandi bakiri mu murimo. Inde bakubita abagore se? Yego. Wanjye namukubita yantera ipasi nsinzira. Uvuze ngo iki nutahaka ibyo nusubiramo. None se ndabeshya yagutera ipasi ushatse kuvuga ko iki buriya nakubita Bibiane. Ushatse kuvuga ko ushatse kuvuga ko n'umusaza atinya nyina. Ako kani yakabwiye wa muhungu wanjye sinzi ibintu bigeze gupfa none wa muhungu wanjye ari ijojota cyane. Amwe ngo mugisha ujye umenya ko umusaza atinya nyina. Jewe buriya nakubita umugore hanyuma tukararana mu cyumba nkaza gusinzira ndi iruhande. Ibyo ni ukubura ubwenge. Ibyo ni ukubura ubwenge. Waba ufite ubwoba kari bugukubita ipasi. Uyu mugabo yagukubita yamara kukubita mukajya mu ishuka warangiza ugasinzira. Ariko abagabo babura ubwenge. Yabwiza ukuri ntago nakubita umugore nta nubwo namushobora ariko reka ubwiza ukuri namukubise wumvise iryo joro ntabwo narara mu cyumba. Yego anagiye kurara mu kiwe nafungira imbere
kugira ngo ataza gufungura asinzire n'urufunguzo nkarurekera hari ibintu bita kubura ubwenge ariko nanone ibi byarabaye hari ahantu bigeze kuba Yego. umugore agakubita umugabo agakubita umugore noneho rero bukeye umugore aragenda afata ikiziriko cy'ihene ibiziriko bibiri abinyuza munsi y'amashuka arangije asasira ikigabo kiraza cyasinze cyatashye kimukubise cyagiye kimukubise yego kimaze gusinzira n'iyoga cyangwa rero umugabo azamura yashuka umugore azamura yashuka arangije arazirika ntabwo ibyo byabaye mu Rwanda ariko arazirika amaze kuzirika amwe ati ngaho ngera wa muginga abarapfuye njye apfuye nyine yaramuzize amwe atunange ubu nawe ufite ubushobozi atunange wambwiye ko ntabwo ushobora ngaho ikure mwa umugabo arahendahenda bati wa mugore ati ko watekereje ibintu nk'ibi sinzongera kugukubita wari wanziritse none wakubita umugore mukarana mu cyumba sha biteye ubwoba ubu nise umugore arakubitwa inde mugore ntabwo akubitwa bamwe ati sheri shushu c'est pas bon kumura I love you ese ubundi nugira umugabo azajya kwita guki ubwo ni kize ko namufite nyine umugabo akwita guki umugabo akwita gasaro ndasetse cyakora none se reka nkubwire buretse reka nkubaze yongwe nange nukajya umfunga umuntu oya subiza umugabo akwita utuzina turi kwinshi nukuri turi kwinshi ariko nanone nta kurata abana impyisi zihoma merutse guhamagara umugore ni sheri ngo ngo bigenze gute kubera iki umwita mu mazina ye biterwa n'icyo wamenyereye ariko wari wagwamagara mu izina ukamuciraho ipasi ishyushye wa mugani wawe abagabo birwanya ati sheri shushu sweetie iya mwise mwizina cabira abagabo bazacunge neza hari igihe bari abaheyese yego buriya wa mugore yivuga ati nkuru nziza ati munyema wa mugore wihamagarira munyemana yongwe madamu akwita nde yongwe wapi ntabwo yabivuga akwita nde harera imana iyo nkeneye aba ngo turabashaka yaba yambuze mumubwire ko tumushaka yaba bihiye akaba nimuze ku meza harera imana urumva jewe ndimo abagabo bose okay ahagiye kuvuga jewe aha nkeneye ati ndagushaka ngo turabashaka yaza ati harera imana uri Mungu mama na mama hanyuma yongwe abantu bati ni gute ko umuntu akubitwa kuriya abantu bashungereye hakabura n'umutabara kiriya ni imbogo yarwanaga iyi mbogo yaje kurwana mu isoko abantu bariruka ngira ngo iriya ni imbogo yari yaje kurwana mu isoko imbogo yaje kurwana abantu bariruka wese wabona umugabo uri gukubita umugore wagira ngo wapfa gutabara abenshi babanje gutinya arakubitwa pe ariko nyuma haje rwose umuntu ubona umugabo aramukiza aranagihirika kitura hasi agitera umugeri wo muntu ariko nacyo cyamukubise urushyi mana yawe ribu we ye gufata amasengesho yo gusengera ribu nayo ndabona ifite akazi gakomeye sha cyo kora reka maze kumbaza ngo ninde wampaye akazi gusengera kuyisengera byabigize icyaha se ibyo nta kibazo humura nawe warwaye hahamuka mugani ihungabana ntabwo ari ihamo ni ihungabana kubera ko niba bakubwira gusengera uvuze gusenga se bitwaye iki ese ubwo ni wumva gusenga susejya gusengera abantu batabigutumye ubusana bose usengera bakwaje ati wagiye kudusengera twabigutumye ubu mageragere usengeye navuga abantu imfungwa n'abagororwa bazakubaza impamvu wabikoze kandi ari umuhamagaro wawe nk'umushumba ahubwo se ubundi abashumba b'iminsi undi mwebwe bite byanyu mwana baye icyo ubundi ko mbona nazi byanyu vipi kubaza abashumba bafite insengero giye ko bazifuza habari gani inde abashumba nyine bari kwiyeranja kugira ngo bajye babeho niyo mpamvu ubona bamwe batangiye kurwana mu isoko
niyo mpamvu mbona Yongwe asigaye akorera iriyero njyewe iririre amayero nyine ese twakorera I have Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Next year I will preach word of God. yes Yes. yes Yongwe asigaye azi icyongereza rero shamageragere irigisha bambi Ko ibi bintu byanyu muba muzana rwo ariko none se ko yagiye none se niba iyo bambabarira nyiri ku rukiko singi mageragere ariko buretse Yongwe niba usigaye uzi kwicara ukavuga ngo umwaka utaha nzigisha ijambo ry'Imana ukabyivugira ntawe ugukopeje urumva Imana itarakugiye neza ko waragiye muri yashuri akanize mu gipadiri buriya narakinaga wize mapadiri wize ku cyo kigo wize ku cyo kigo hari munsi y'igiti ntabwo ahubwo naye igihe wita wibwira uzatwereke wagezeyo aho ikigo wizeho nawe urwego se rawi yamara wanyize imbere mbona uri agakobwa kabi mwana wavuye nk'umuntu njye nize imbere se mufite imyaka nk'iyawe uzi ko abantu babumva agasaro bagira ngo ni mutoya 4 urayikubise mane ntukajye ubeshya abantu 4 njyewe se ubwo ndi sogokuru wawe ubwo naba ndi sogokuruza wawe rero ubu ntabwo twiganye Imana Yongwe ntukajye ubeshyera Yongwe uzi nariganye nawe twiganye ryari hehe sibyo hehe urasibira mu wa gatatu wari umuswa mu wa gatanu ngutamo wari umuswa sha Yongwe cyakora hari ikintu mu ishuri warushaga abantu reka mwibutse ibintu bitatu uretse gato reka ngwire ibintu bitatu mu kiganiro cy'ubutatu uzazane birote zawe oya reka ngwire ibintu bitatu watsindaga mu ishuri icyambere watsindaga kuririmba umunwa wawe ni uwa kera nari nzi kuzavamo n'umuhanzi icyakabiri warirukanka gukadusiga Yongwe ntukambeshere mwana ayo masomo abiri nzi no kubaza imihini yego komana si ibyo bintu wari uzi hari ibi sha Yongwe umuraza no mukabango umuntu wiganye ikiyone cyayiganye na Yongwe cyamaze gupfa inde jewe Yongwe afite 58 ubwo niba twariganye naba ndi sekuruza we ni sekuruza ure bari kubeshya abantu iyo babona mfite uruhara hari urwo babona nese nurufite ngo to hari uruhara babona yega narabimenye tora twiyogoshesha tukawumaraho ese Yongwe iyo ufite umusatsi bigenda biti nambara ingofero niyo mpamvu ukunda gukora ingofero buri ufite umusatsi okay sha Yongwe ubutaha tuzasana birote zacu mu kiganiro ubu hari umuntu utakuzi umuntu wese twiganye inde arabizi ko ukuntu nari umuhanga wasibiye mu wa gatatu usibira mu wa gatanu uzi ko amasomo 3 bumvise kwirukanka niwe wakuraga amanota hari umuntu wambwirimba hari umuntu twahuye ubushize arambabaza azumva iki kiganiro sha ndavuga ariko sha muzika abantu bo kuri YouTube turi nkora busa ariko muri ishuka yarambwiye ati ukuntu twiganyuza ubwenge gasa ntago nari nzi uzahita ujya muri ibi bintu bya YouTube wajya ubabwira YouTube dukora ubuza tuba duhamba imbwa se barebye kiriya kijipe giparitse hari wajya ubambwira barebye kiriya kijipe giparitse hari ngo duhamba imbwa bekada naramurebye ndamubwira nti ntago nagusubiza byinshi ariko yabaga bamenyaga ko YouTube abantu bakoraho badakora ubusa yabamenye ko YouTube hari akantu bajya baza bagatera kamera hano ntarigira mwivuga butumwa nkabahava none se Yongwe mona yirirwa yicara ngaha nta mafaranga ari gukorera wirirwa yicara ngaha utari gukorera amafaranga reka cyemba niganiriza abanyarwanda n'ukadindesha hari umuntu wambwiye ndabyibutse ngo ese yego ejo bundi naramurose shuwa se yo wasanga disimana igiye kongera kumukorera ibitangaza yego ni umwana umwe
waje gukizwa avuye mu bintu bibi cyane umva umva mwiganye umva uko yambwiye byumve umva uko yakubonyeho igeze imbere ariko nta kibazo Mana yagushyize ngo mu murima imyembe n'ibirayi urangije iramubwira ngo nahagume ngizongere mugarure nyine mu murima sinzi rero narabuze ko nabimubwira sinjaye kwa ntari ngombwa nabwira numva ko ndi mu myembe ikomereze yabonye imana nicaye mu myembe no mu mirima no mu birayi ni inkomeze mpinga ubwo abavuga benye kusema museme nahise mugani wasanga imana igiye kujya kugirira neza ati nukuri mbona yarahindutse cyane ya ubu muri rugiye kwaka nese mwawe rero ugira mu byita iki mwumva ubuhanuzi bishatse kuvuga iki ko wari uri mu murima w'ibirayi n'imyembe tubwire icyo ko ari mu murima w'imyembe n'ibirayi waje tukagurisha izi kamera tukajya kwishingira itorero ugasa itorero se ko nari pastor wancika ukajya kuri kamera je mbona wancika ukajya kuri kamera Njonga wansobanuriza inzozi ufite amavuta yo gukurura abagore bakaza mu nzu y'Imana gusenga yego oya ariko nundi gusenga ni byiza gusenga no buzima ariko we wabaye mama pastor wo ugashinga nk'itorero umujyi wahurura abantu dushinga itorero dushinga itorero The Vibe Church The Vibe Church se The Vibe Church buriya ntibyakundana byakunda The Vibe Church The Vibe Holy Church nyamara byakunda si wagita gukora The Vibe Holy ese yonge wakongera ugashinga urusengero ariko utazariramo amaturo iwawe komena nzajya mora shinga insengero bazisenyuka ngowe shinga wakoze si byiza ugakora ibyo babasaba ndashigikirwa nande umva nk'abo bantu ayirirwa ko yaguzamumbariza yego yewe rekana nakubwire nkwiyame noneho ibintu tubikure mu magambo sibyo abo bantu baza kukubwira guzambwira baje bandika muri comment baje bashira muri amvi nibahindure kuvuga ngo uzambwire bashire muri envelope bati uzayimushyire kandi wabona urimo daimoni inde reka umuntu urimo daimoni wamuha ibyawe ubwira ibintu bikomeye sibyo ngegero gusoza ikiganiro yongwe n'umuntu uhora uhindura ibintu yego ejo tuzakubona kandi ibanga yugo gukomera n'uguhindura ibintu yego ndabyemera ngewe turi kumwe rero ubwo turi guhindura ibintu ugomba guhindura ukabanga iki cyumweru ngiye kubaha vabu buri munyarwanda hari hose arumva vabu zayo yego banga iki cyumweru ngiye kubaha ijambo ry'Imana buri muntu wese arumva ijambo ry'Imana nuko twendeleye wabonye timu nohereje mu turere dutatu wayibonye timu nayibonye nuko numva abakozi 18 bari kumenagura ibirahure nkaho utabaga abakozi 18 bamanutse Musanze bagiye gukorera Musanze na Rubavu na Rusizi sha The Vibe bifite n'amafaranga yongo bifite n'agace bagenda bavuga ibyiza bya Yongwe TV ibyiza bya The Vibe ibyiza bya Godoni Furniture ibyiza bya Yongwe TV bya Diamond bya Yongwe Coffee sinabwiye ko mfite ibyo nkora se ya Rubavu urebe ubu buri muntu wese ufite ishop Musanze Rubavu na Rusizi yego baramugira bamubwiye ati hari ahantu ushobora kwamamaza yitwa kuri Yongwe TV no kuri The Vibe usabo sabakozi bize saba risasiye ntibari mu kazi yego ra ibahembye Jovile papa noneho murashaka gufata Yongwe gwinzara yaramwishe iriya timu y'abantu 18 yagiye idahembwa kandi arabyivuye gukarura amaso kubera inzara misi 20 mu kazi niyo yabivuze inde wowe wavuze ngo kanuruzwa n'inzara nise kuba se wabivuze ese waje ugahagarana bakareba uko kanura wowe bintu hagarara eje hino bareba
egera hino barebe yonge amaso yawe ni manini nyine egera hano barebe kandi kuba kanura ntago ari ikibazo ahubwo jya uvuga ko ariko amaso yawe angana Inde. wowe amaso yawe ni ubuse kareba ko ibibazo bya Kigali byatumye ari gita ubundi ryanganaga gutyo narariterekaga umva baye umugore wese akava mu bye narariterekaga kere ko yariterekaga inde uko ijisho nariterekaga ntabwo ryakunda nta kantu ndafata rusa urashonje nta kantu ndafata kanjye ndeba kugurira wa muceri muri jugisi reka mfata umuceri ubundi muri jugisi oya nta nubwo mbamamariza njye sinanabamamarije katujya kurya wa muceri wacu uyu munsi turarya umuceri ntabwo twamamaza baye wese ko wiruka ikiganiro cyarangiye funga hano ntukajya uza hano udafite ibyo uvuga usubuje hano uranyaga iserera warangiza ukiruka none se ikiganiro iminota arateganyije irarangiye simba inkuru oya njye nkora ikiganiro gifite iminota yanjye irarangiye gukora iki wabuze ibyo ukora baravuga ngo time is money iyo wagisereye umuntu agatangira ubu niho nari ntangiye gukora ikiganiro time is money biravuga ngo iki igihe ni amafaranga rero niba nateganyije iminota 30 kangiye kuyakorera n'ahandi don't waste my time wakoze cyane Imana igumugisha okay yonge tubanze tugende ngutemo aya washizemo bye bye Gasaro TV.